nta n'ugusuhuza. Good morning. Nzi ko muje mushira mu mushwirire abaye iki. Rero ndashaka kuganiriza. Yego. Turashaka kubwira yuko turambuye ku nyungu z'abanyamisuri ibirara mu kazi karanga mutubangamira musinda. Urabona mumaze gukora ku buryo mushitsige mumbaza ngo nzana n'abandi nzana n'abandi. Ako nyine bro biratubangamiye. Reba ejo bundi warabazanye murara mwasinze n'amayoga barara hano mujya mu cyumba amaramo n'amatabi ibura aho ngo baranatwite n'amafaranga yose umaze igihe uduha umwana amafaranga nawe dufite aba n'igiceri cy'ijana. Muceceke mwavuga ikirego cye undi kirego cye mwese babibye amafaranga. Mwese ntabwo tuyafatanye ijana twabikuga twese twabaga tuhaza. Ntabwo ndi kumva muravuga ni murabeshya skoro murabeshya kandi ntabwo ubwa mbere nta mubeshya. Ntabwo ari ubwa mbere ariko ubundi buriya wowe ubona bidakabije. Ahubwo mugira ati urashaka amafaranga sibyo? Ntabwo mbizi. Ntabwo ari ugushaka amafaranga. Uzi no kuvuga ko telefone yanjye bayibye nayo ndashaka kungurira iyindi. Bakwibye telefone wowe? Bayinyibye. Ariko si undi kuva ryari tugusaba amafaranga tubanje kubwira ibi bintu. Wamurete se akigiraho nk'uwo dusanzwe tumubeshya. Reba aho kugira ngo abone duhereza attention ahubwo ni wowe usana abantu b'ibirara hano kandi ubwo ngenge nkazana umuhungu w'ikiraranga wawe umbwira. Nkibeshya ahubwo nzabone hari umuhungu wazanye hano. Urumva ngo uranavuga ye. Sumva kunibikunda. Nase ku cyangwa batwitaye. Ubwo umunsi banaje bakadusura bakatumenya imitwe nibwo zishima. Ziba. Kandi sinzongera kumva mushaka imbere yanjye. Niba ari amafaranga mukeneye mu bwenge abahe kuvuga muvuga ngo babibye telefone ngo bantu nazanya aha abantu nzana hano mujwa n'uyu n'ubu bamwe. Genda n'abantu bose mu gusa. Ntabwo se bari abahungu bose. Cecekaho po. Ko kareba. Umwagambanye ngo muze mumbwira ubugambo gusa umuntu bw'ubusa. Kambana se. Noneho ngende umuntu akeneye kwishima. Tukambwira ikindi kintu ni kuri ko nawe bigerageza twiteho sibyo. Musaza wacu mukora. Nditaho ni iki kibazo mufite. Ahubwo mbwira ibibazo mufite ibyo ngibyo bindi mubyibare. Ni iki kibazo mufite ubu? Ikibazo mfite ni uko ugiye gukunda icyo utadukunda. Gusa ibibazo byose tukubwira cyari ikibazo dufite. Wowe ni ikihe kibazo? Ntabwo bita kuri famille kandi rero twakarebye. Ni ikihe kibazo kindi ufite? Ikibazo ni iki nzagira kumubwira ibibazo byacu ndabizi ko yabyumvisha ngo mfata byitaye. Umusore rero tukubwira ikanganye ntabwo dukunda. Kigali we. Zajya nduhira ngo ibyo nagize muri bose mbakunda. Cyane zimwe. Ntabwo nyine byo nawe ibyo amafaranga n'umugabo bari Kigali. Aya amafaranga mwakira ariko n'uzongera najya amafaranga y'ifata. Ngo usanga amafaranga amaye arabona yagura telefone yanjye. Cacakaho telefone ibibiki. Niyo telefone bakwibye ifite agaciro kanini. Uburyo sakuzo bingana gutyo. Ni amafaranga yawe dushaka. Kandi ubwo ejo uzabura ngo yashaka reka nyajyane. Amafaranga ushaka. Ushaka nakunda amafaranga ntabwo bwakigenda Been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. Ndetse ndamubwira. Muri kumwe. Cyane njye bizi ndakumva. Cyane. Zenga n'ugakumva cyane maze. Gusa Cyane umunsi ntabwo uri kumwitaho ko bikwiye neza. Shabe ntabwo bizi. Dufite umusaza wacu. Ntabwo atwitaho, ntabwo akidukunda mu bashyikiye. Afite inshuti mbi. Arabaturutisha. Bivuze ko tuba dufite ubwoko n'abazamutera kubera inshuti ze zirwa amatabi amayoga baraza bakarara banywa inzoga bakirwa inzoga nta kindi ushaka bakanarara aho ngaho. AFASHWE n'ukuntu nabonaga ari mwiza afite amagambo menshi aratuje. Shabe ntabwo we abinywa ntabwo abifata ariko nyine tuba dufite ubwoko ko nawe bazamwanduza imico yawe. Nyine nagahinda gusa kuri njye na sister twirirwa ejo none twaramwicije turamubwira yaratwishe.
yego naho ubundi urabizi ndagukunda ko nyine ibyo biba byadutesheje umutwe ngira ko nabikunda cyane subiza turakunda kapesi umva urabizi makari ya pepi makari ndakari reka shaka mbabaza urabizi ntabwo ngira ko turakunda sibyo iyo nawe ngenda gukunda cyane nanjye ni kimwe none usibye yuko nawe umusaza wawe sometimes abatemba agira gute ndi kuri side yawe mu buryo bwose waba ubabaye ndahari ibyishimo umari cyane so ndibwira yuko mu bintu bijyanye n'amarangamutima ntabwo uzigera mbura n'umunsi wari ndahari kubwawe shabe hari igihe nyine ngira agahinda ariko twavugana bigahita bishira yego nicyo mana yandemeye wow ibyo ndebye mbona ari nkawe nyine naje ku isi mu butumwa nsanga hari imana yanyu cyane maze okay basi sebe ushobora ushaka kwisabira ese akadresi kameze gute kutari wambwiye kari so sweet kameze nka baby wanjye wow oh yeah ngereranyije na dress yego urumwiri ni imwe ya mbere yo ku ruganda muri make ntabwo bigeze ifunguro ariko izo barazifungura okay yego so be nyine impamvu nayo mubwiye biriya nshaka kwisabira ngo nimuhamagara basi wowe uburyo mfata kwa ko hari igihe mfite agahinda nyine n'umuntu wasorenga akanganiriza ntabwo ari ibintu ngomba kunsaba ahubwo ni ibintu ngomba gukora nk'inshingano nkabikora nk'akazi cause you are my love ndagukunda ni inshuti yanjye uri mushiki wanjye uri best friend wanjye muri make uri byose kuri njyewe so numva yuko nyine nta kibazo na kimwe wagira mu gihe Imana kidutije ubuzima uri mu buzima bwanjye nanjye nkaba mu bwawe so uzi ko utuma numva nahura nawe ibihe byose yego nta mpamvu ushobora zarya tumva n'ibitutsi bitangiye kunyica twagiye kuryama okay ntacyo nimba nanone ugenda ujya kuryama ukagenda umutegereza mwese ubwo numva twagiye kuryama koko akaza akagaburirwa nanjye aho wari se amasaha wagejeje isaha yo buri kari butahe shaka twarakimeje ariko nawe ntabwo twamuteranye nyine nimba yewe ntabwo nabishobora byo kwirwa ndumva nk'umuntu ngiye kwiryama uje tukagenda sisi igenda ujya kuryama okay nacyo ndaba njyanye mu ntebe ngenda mutegereza nawe uza yatamenya so I've seen a lot of change, been through a lot of things. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. Bro. Sit down. Bro, tugiye kuryama.
Urashtangira bwe ngo ndakubahutse bya bindi byawe ni kandi twubona ukazi nabara abasore bawe bibi birarahanga ngaho nde ngari kurasurishinga ngaho celebrate myaka ngufi bayize imyaka ndushayize iyo myaka wabundusha biburera mukuru wanjye bafashe ku ngufu byahuriye he what yafashe ngufu okay go and celebrate ubona ko umuntu afashe ngufu no ari kwiriza birara byawe hano twarakubwiye none reba uramuhungu warawujandure none wowe ikintu azize nuko nagukunda njye namugaza tujye kuryama asiga gutegereje kuzamura gutegurira none reba inyitura wamuzane nyine umusore amufashe ku ngufu azize kugukunda cyane yaba atakwitaho nanjye reka muri icyo ubwira reba byose ntubikoze nyine wicishe kari kitabana kurira mba mwanze muri bakuru cyangwa muri abana siko kubona mugenda gusa mu muhanda nta bwenge gusa muri murasama mu babafashe ahubwo muzibaho aho yozakiza umuntu wumva ngo bagufashe ku ngufu byibaze nyine umukobwa nkawe ungana gutya wazabona umugabo muzibaho ibyo ntabwo ari ibintu byo kugenda uvuga aho ngaho bafashwe ku
noneho wishimiye ko uriya mushiti wawe wazanye hano ngaho iyo wamfasha kumufura byishimiye byumvana utari njyewe mwabibwiye nkaho nyumvira sinirwa mbivuga ko utadukunda nababajwe n'ubuzima bwanjye ubu si uriya muntu koko ndamwizeye basi n'ubuzima bwanjye aho bugiye wabyishimiye cyangwa niwe wamutumye ntose urumva bimubabaje nahise ko basi ugiye no kuvuga ngo uri kugenda ugira ikintu umukora none utadi ndakubwiye ngo cecekaho sinshaka kongera ibibazo nsanze ari nk'ibirwara yaranyanduye cecekaho akwanduza iki wazakuryama ari kubwira ntabwo uri kumubwira neza nk'umuntu ntabwo rero nari ntegereje okay ngaho ceceka ihangane sibyo iwe dore ubugome ugiye kuzivuza ntabwo uri kuzivuza si ukwitaho sinabibona twarakubwiye barabaruza nawe tukara tugutegereje muri salo nijoro none reba ihangane wafashwe ku ngufu ariko mbamubwire ibi bintu bivuze ko afashwe ku ngufu nta mugabo ubona ubwese nsanze yanenda cyangwa byose ibindi birwara bivuze ngo ejo ko wamufashe ku ngufu ugiye no gushyiramo umunyu ushyiramo umunyu mu bintu so mubwese ngo azagumirwa nyine nta mugabo azabona kubera ibitero ubundi se wamutaga mu mubiri umutaga mu mubiri hano umuntu we nta buriri bagira si wowe ugukunda cyane sinavuze ngo nakureke cyawe kirari hanze akabyanga ubundi se muri kuguma mu magambo byabaye bafashe gufura no kumbwira ngo ngiye kwa muganga uriya mushiti wawe ntanamurega noneho ujya kumurega n'akazi kawe uzabura umugabo nta n'isoni aho kubwa ngo bwa kubura umugabo no kurengera ubuzima bwanjye ubundi uri kumva bihuriye noneho reka mbese mba mubwire njyewe ndeka njyewe gukora byose byabaye mva nyine mubwire ugera n'umva usohora imbere y'amazi mu kanwa kawe nzakwica yewe siba aho ngaho kandi yewe nzahera kuri wowe sisi kuki brada atadukunda Change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. noneho ndumva nabuze nabumviriye sinusuzwa nabonaga mubwira ibya musaza wacu ntibwambwira gusa kuko numubwira noneho ntabwo uri buhunge ntabwo nabikora sinanabishobora neza biri nsezeranya ko nimubwira ikintu icyo ari cyo cyose uri bucyakire promise last night yazanye n'umushuti we n'abandi bajya baza kuko ndi nakubwiye ko ari abasinzi nyine Come on. Aziko bamfashe ku ngufu bagize subiramo subiramo gato bavuze mushuti we yazanye bamfashe ku ngufu mushuti wanjye mushuti wa brother wawe mushuti wa brother yewe babe nyine nari nshaka umuntu namutegereje yitera kwaza aje mbona azanye n'uwo muhungu niko gutangira nyine kunyurira mfata ku ngufu umuhungu akurira wowe byabaye nyuma y'ibyo mbese mwari gukora ikigarama mpamvu ntabwo wamugaye kuko ntabwo bigoye ari igihe biranguye n'umutima wanjye urabigora niyo mpamvu ntabwo wamugaye nanjye nshaka kukugirisha inama ngo ubwire basi ikintu twakora kuko twanabimuganirijeho n'ubundi ntabwo kwakundi n'intarura muzi ati ndumva byandinze gusa ku mukunzi wanjye ntacyo na kimwe nakora kandi urabizi nawe bipromisinze so ndumva twagana inzira z'amategeko tukabijyana muri polisi yego kandi ndagiye umara amashyi none umusaza wanjye azanyicaye reba ibyo ntabwo mbyitaho
ntabwo mbyitaho uwo mukunzi wanjye ndagukunda kandi urabizi ikintu cya mbere ngusaba aka kanya tunganya ubwo tugenda ngiye gutunganya sawa tuyavuga